Kazi. Mabuja, mabuja, mabuja. Subira mu gikari wanjye kugisa kigo. Mbabarira, mbarambwe ngo ntihazagire umuhungu njya hejuru. Niyo mpamvu nge Kamarisa ntabaho nafite isheke ku ruhande. Reka nkubwire, ngewe gitifu kimomo, ngiye kukwereka ukuntu ndi serious, ngiye kujya ndisha ifi inkoko. Mbanoga rwa butogo, kuva naba niwe mbwiye amagambo nk'ayo ngana gutya. Uzambera umugore. Urakoze cyane, mukobwa mwiza. Akubise ku mutambiko nanone. Ariko se uriya mukinnyi buriya ari mu kigo? Uzi iyi kipe igiye kuzarwaza umutwe gusa igiye kimomo. Ariko se uru rugo nta muntu urimo? Ariko Mabenge, Mabengeza, ese uri hedi? Ngwino, ngwino hano. Se urimo urakora iki aho? Ngwino hano, ngwino hano, cara hano. Se wari urimo ukora iki mu cyumba? Ndagusasira. Unsasira? Nyine. Ariko se mukuru wawe yagiye hehe ko? Ba bagabo bisa n'abambaza njyewe barabona tujyana. Sinirwa muri uru rugo, ninjye ngusasira, ninjye ntegura amazi, ninjye ngusiga. Ibi bintu urabona nzabivamo koko? Ariko se koko ajya mu Yahereye bagabo? kera yari indaya kuva ari umwana kugeza akuze, kugeza umushaka. Reka Ariko nawe sinzi n'ahantu mwahuriye, nyine nzi ko atazigera ashaka. Mukuru wawe? Uriya ni indaya pure. None urambaza ngo aho yagiye ngo aho acuruza. Noneho yabitangiye Mbese kera. abonye Noneho. bacuruza saa 5 z'ijoro, saa 6 z'ijoro baracuruza. Buriya se kuva na kera kuko mwareranywe niko Nubwo yari? ngiye tutamenyanye mbere yuko umushaka, simba naratumye namushaka rwose. Maze no mu rugo wajya bambwira ngo sinzakurikize mukuru wanjye, gusa urumva atarabananiye. Twari dufite ubwoba ko atazabona n'umugabo. Yawe we, kimomo. Kubera Naragowe. ko cyari indaya. Kimomo, naragowe. None se kuki batanshyingiye wowe koko? Njyese ntabwo mbiza ko nabishatse namusimbura hano, nta kibazo. Ariko wa mugani ukwiriye no kumusimbura. Se buriya mu buriri bwarabishobora? Reka, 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 reka. Kiba cyahaza abandi bagabo hirya ku gasozi ku Oya, muhanda. Ahubwo sinzi nimba atanatega. Oya, Nkurikije umva ukuntu nkubwire. uburaya bwe bungana. Mabenge, wowe ugomba umusimbure, uri murumuna we n'ubundi, umusimbure. Sinjya kugumana n'iyo butwe. Ntagenda ajya kwirirwa acuruza. Uzamusimbura ryari? Ahubwo ubu wamaze kumusimbura. Guhera ejo cyangwa ejo bundi arazinga utwo, agende ajye yirirwa bungera imeze nka Umva, yirukana iriya ndaya wanadusigarana, kiriya ni igiki? Oya, ameze nk'ubundi uzi ko ni nk'ihene zo mu cyi. Harazirenza ahubwo. Uzi ko Njye njye muri iyo ntekereza, umva, natwe twarumuwe. Buriya no kuba ari mukuru wanjye ndabyicuza. Oya, harya ubundi ntabwo ahari, ntawe uhari. Ayaba hari zisase nuko nta mugabo bararanye. Twikore, twikomereze. Numvise rega n'ubundi ari nawe ubundi nari nibeshye kuva na mbere buriya. Ariko nawe. Numvise rwose ugira ndashaka gukaraba. Rero ntegurira agasume nkarabe. Kanze nkurebe some. Ntegurira ubundi nzi ubundi nze ndeba aho wari urimo usasa. Ubundi se numvise ari nawe uzi gusegura. Siwumva se? Aho ubundi se ashyano ry'umugore. Asigaye ari indaya. Ubwo mbibwiwe na murumuna we nibyo kuko ntabwo ushobora kumbeshya rwose. Ahubwo buriya arashyira aza mpite musezera. Mwiriwe. Kiberi uraho? Amakuru? Usige mu metero. Dore byakora. Meze ute se? Bimeze bite? Ndaho gake gake. Iyi wamusubiye? Nari ngusuye ariko ntabwo ari butinde, nanjye kukugisha inama nuko. Biriya rero usanze nari ngiye. Hari akanama k'abamama nari ngiyemo. Ntabwo biri butinde, ntabwo mukereza. Bimeze gute se? Ceceka, byihorere. Mfite umugabo hariya arananiye, ubuhehesi, abakozi bo mu rugo, abo bakorana. Umugabo akunanira gute? Umva ati ubu se nje kukugisha inama ntababaye? Afite ubuhehesi hahandi bingeza aha. Ahubwo ngira inama mbigenze gute? Ndumva ngiye gusaba. Ko numva arenze? Sasa rero hari andi makuru mfite. Amakuru yuko murumuna wawe ari we wagusimbuye mu rugo rwawe, ukimomo niwe yigaruriye. Wowe uraho. Oya, murumuna wanjye ndamwizera, ntabwo yabikora. Hey! Mabengeza ndamwizera, ntabwo yabikora ibyo bintu. Umva, niba hari ikintu ntakwemera kimwe, ntabwo yabikora. Murumuna wawe ubu niwe ugezweho. Amakuru yose y'umugabo akora niwe uyambwira. Uko gutwita k'umukozi wacu. Ni Mabengeza wabimbwiye. Urumva Mabengeza ibyo bintu yabikora? Aba ari kukwishushanya, kuko nta kuntu yabikora atakwishushanyije, nta kuntu yabikora ataguhaye amakuru. Ahubwo kurikirana neza. Oya, Mabengeza ntabwo yabikora. Bikurikirane neza. Nagakuye mu cyaro kangana gutya gata inkonda, ndamurera, turamurihira amashuri ariga. Ntabwo Mabengeza yabikora. Bikurikirane neza kandi uzasanga ibyo akubwiye inkuru ari impamo. Bikurikirane neza. Ibya Mabengeza bireke. Ngira inama wowe, inama urangira yerekeranye n'uko Kimomo byagenda ndayemera, ariko ibya Mabengeza byihorere. Buriya ndayikugira, kuko nta kuntu umugabo yakunanira, ntabwo bibaho. Umugabo afite no kumutwara mu ngutiya, mu ngutiya ukayimutwaramo neza, aho ugiye akaba arahari, aho uvuye akaba Kagira inkuru. Ezeyo. Hari umusaza nzi utanga umuti. Uzaze nkujyane, ugende umubwire ibyawe, azaguha umuti. Ubundi umugabo wawe niwongera kubona avuye mu rugo uzangaye. Ayo mahirwe nayakura he? Niko bimeze, we shaka amafaranga gusa. Inshuti nicyo ziberaho. Nicyo Chérie. ziberaho. Nzamuzingazinga mbese ahurwa abagore. Ibyo nkubwira ndabizi, ibyo nkubwira ni ukuri kwanjye. Nibyo. Nibyo rwose. Kimama nizi. Uramuzingazinga, urabona ukuntu inzoka iba yizinze? Nibyo. Niko umuzinga. Umva cyo, ngwino dufatanye urugendo ujye mu nama, tugende tubivuganaho. Ariko uwo musaza nizere ko umuti we ari ururangiza rwa Urakora. burundu. Ni umuti. Kuko Akora umuti. Kimomo nshaka kumushyira mu mu kiganza gipfunsi. Ukamwifatira. Bariya abagore bose akabahurwa. Bose akabahura. Wakoze, nazaguha ibihembo singutuye. Umva. Niba uzayemba. Kimomo. Uriya musaza ndamwizeye akora umuti. Nza. Uzabyibonera. Nirebera n'umupira, ndabona igice cya kabiri menye kigiye gutangira. Bose. Eh? Amazi yo koga yari ashyushye. Eh, amazi yashyushye? Yego. Bayashyize muri douche? Yego. Okay, sawa, genda ubwo ndaje kuyategura. Ariko boss, nari mfite n'ikindi kibazo. Ikibazo kihe? Nagira ngo nimba ntabagoye nicare mbabwire ikibazo mfite. Okay, nta kibazo, icara icara hano. Ariko ndabona umaze no gucya, umeze neza, waranabyibushye. Ngufashe neza, wamaze no kumenya ko hari ikibazo se ufitanye na mabuja? Boss, nyine urebye nta kindi kibazo, ni uko mabuja yamenye ko Yamenye ngo yamenye iki? Yamenye ko ntwite. Uri muzima cyangwa warasaze? Yamenye uko twita se? Arapima? Ni umuganga? None se boss, mu gitondo yagiye ku kazi ahita akubitana n'uko nari ndi kuruka. None se ubu ngubu ko nagerageje Iyo umubeshya se ko urwaye inzoka? Boss, ni ukuri, dore no mu maso nazanye utuntu tw'uduheri nk'umuntu mukuru, kandi ni umumama nyine yahise abibona, numva atangiye kumvumbura, mpita nyine mubwira yuko ari nawe wayinteye. Ariko Kamari, uri igicucu rwose, uri igicucu. Njye nari narakubwiye ngo hari gifite amezi angahe? Yari yagera muri 4? 4 arabura igice. Ariko sinari nakubujije, wanjijiwe, uransenyeye nyine, nicyo washaka. Nese boss, nari kubigenza? Agaketa cyumva uzi ko ari hano. None se reka mubwire, njye nari narakubwiye ko nzaguha amafaranga ukavunga uwo munwa wawe. Iyo umubwira ati ndwaye inzoka yari kubimenya. Ubwo se ndabigenza nte kunsenya? Nese boss, njye nari kubigenza gute ko kuko yanteye ubwo bakambwira ndanakwirukana, ndakujyana kuri polisi bagufunge. Nese ubu boss, nari kwemera yuko anjyana kuri polisi bakamfunga koko? Umva rero, ibyo wabyishe wowe urucumire, njye ndaza kubyikemura. Njyewe nari nakubwiye yuko nzagushakira amafaranga ukayikuramo cyangwa ukajya mu cyaro, kuko urumva ntabwo naresenya, ntabwo nasenya kubera wowe, kandi sinshaka ko abantu bavuga yuko ngiye Kimomo ryamana n'umukozi. Abyumva ubu byazavugwa he? None se ubundi buriya nakoze ikosa kuba namubwaga yuko wansangaga no mu cyumba, kandi tukabikora nta n'agakingirizo dukoresheje? Nabyo se wabimubwiraga? Nese byose ko nabimubwiye? Ariko ubundi uwo munwa wawe Kamara, umunwa ugira sinzi ukuntu warakunaniye ko kimeze. Urumva utasenye wa mukobwa. Bosi, ni ukuri nanjye ntabwo yari njyewe pe, yanteye ubwoba byose ndabimubwira, mubwira ukuntu wazaga mu cyumba ukambwira ngo tubikore kandi nta n'agakingirizo, none se ubwo Ndumva wari uzi kuba ari inkuru ye. Ubundi se buriya ni njyewe wayiguteye inshuro 8 nagusanzemo, ubwo bivuze ko ari njyewe? None bosi. Ko njyewe ntajya ntera n'inda kuri ariya masaha, sinzi nimba ari njyewe. Ntabwo se waje. Sohoka ndabyikemurira, warinkoreye pu. Si wowe twabikoranye. Genda. Sasa. Genda ya kimomo, yaba kimomo uramuvuna mu ituru aneje uriya mugore. Reka njye gukaraba, ariko noneho ndamukira se simukira? Mbega ibibazo kimomo mpuye nabyo noneho! Urumva uramuvuna mu ituru ngo araneze umugore se mabenge, ntabwo uramara gutegura. Mu rugo ko nta muntu ukomara, bimeze bite? Mbona basize banacanye ibintu. Mabengeza se we yari hehe? Ni umukozi se wari hera? Wagira ngo urugo nta n'umuntu n'umwe wibereyemo ra. Mabengeza zanacira, ndabona ntazi ibyo ari byo. Usigana harangaye gutya bakigendera. Ayiwe, ibi ni ibiki mbonye? Ndagira nde we? Ayi, ibi ni ibiki mbonye mwakagira Imana? Kimomo baramubwiye nanga kubyemera. Yewe, murumuna wanjye. Muntabare, muntabare we, ibi ni ibiki mbonye mwakagira Imana? Nizere ko ibintu mbonye atari byo. Ibintu mbonye ni ibicyaha. Waje. Mu cyu ngo ngo So waje. Ibintu mbonye nibyo, ndarota cyangwa ndi teatere ndi kubona ni iki? Wajya ureka gusakuza abantu. Ngo Mana yo mu ijuru, cyakoze naragenze ndabona. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ese tukoze iki mbonye? Wa mugabo barakumbwiye nanga kubyemera, ariko ndumiwe noneho. Ariko ntugase. Mabenge, koko koko nagukuye mu cyaro uri umwana, nkwishyurira amashuri, ndagukunda nka murumuna wanjye, ndagukuye mu cyaro none ni ibyo ngibyo. Waramaze nimba warahankuye ukanandihira n'amashuri uzabisigarane. Kundira amashuri se no kunshakira umugabo? Ngo kundira amashuri no kunshakira umugabo bihuriye. Ayo niyo magambo urimo uransubiza nka mukuru wawe? Mukuru wanjye se umugabo birakora? Urukundo nakweretse ni waramaze, uzarwisubize ntuzongere kunkunda. Yababaho. Ariko se ubundi murapfa iki? Ubundi dufashe dukora iki? Ko ari uko utari uhari akaba nsasira njyewe, ubundi nakoze iki? Twakoze iki ko yari arimo gusasira? Uzajya wirirwa mu kazi, wirirwe ngo urakora akazi, urumva ngo wirirwa ucuruza, njyewe ubona ndi bwitabweho nande? Kimomo barakumbwiye, barakumbwiye ndabihakana, ndijugunya ndijugunya. Bakubwiye si iki? Barakumbwiye nanga kubyemera, ariko ibyo bambwiye ubanza ari nabyo, ngo wateye n'indi umukozi wa hano. Yabyemeye ko ari byo. Njyewe se? Ariko mana wa mugabo we warananiye ko kugeze na murumuna wanjye koko. Murumuna wawe se cyangwa umukozi? Ni ibiki se njyewe ibyo byose njyewe? Cyakoze ndabyemeye ko ibyo bambwiye ari byo. Buriya uriya mukozi wacu ndatwite ni yawe, ndabyemeye. Ariko mana yo mwiye, mana Kimomo warananiye mana we. Ariko yuri koko reka nkubaze. Na murumuna wanjye twasibere rimwe nawe pe, uramwadukiriye. Ariko ubundi reka nkubaze yuri, ubundi urinda kuza ushikura imishinga yawe ntiwayishoye kujya wirirwa uyishora mu mashuri, warangiza ukajya wirirwa ushurirana za rushorera z'abagabo hariya hanze. Njye se ubona naba ntunzwe n'iki? Murumuna wawe nyine wanzaniye hano tukuva tukamurera ari umwana, niwe wagusimbuye nyine. Ibyo se njye nabivamo? Ubundi wenda usakuza iki gikecuru cy'indawakiwe. Ngo guki ibi bisatsi ubu nabipfura abasa muracuwe. Umupfura se umupfura mwiki? Uburyo nakureze utangiye kunyita indaya wakicucu. Haramaze mwihorera, haramaze. Maze kuzana amatako n'amatama none kirimo. Icyazwa aho ngaho se nyine mvanira impagarara mu rugo. Cucu mwihorera. Nagukubita shawe. Edayeri guhera uyu munsi isaha hita ufata ibikapu byawe ugende usubire mu cyaro. Sorry, uranyita indaya nta soni ufite. Ni Nk'ingano yanjye narakureze nkagukuza uyu ukitaho inkona. Waramaze. Ariko se nakubwiye ngo icara aho ngaho. Ariko ubundi koko wankijije indaya yawe, wahisemo koko, hitamo hagati yanjye nawe. Ngwinyi, ngwinyi. Uri kumva kuko njyewe Ngwinyi. urabizi ukuryohera, uri kumva neza, hitamo. Njyewe uko turyamana urabizi, nawe uko muryamana urabizi, n'inshuro biba urabizi neza. Nkeneye ngo uhitemo aka kanya kandi. Oya, ariko se wirakara nawe. None se wowe urumva nakugereranya n'uriya Mukagatare? Ntabwo bishoboka rwose, wowe ufite isuku. Yewe, reka nkubwire, Yuri, nturebe urashaje, jya wemera ko ushaje, umenye ibyo ukina nabyo. Urabona ukuntu cecekerera, urabona ukuntu wari ugize undi mwana isi murumuna wawe. Nta n'ukundi ngiye ngomba no kubyanzura. Umwanzuro ngiye Kimomo ndawufashe. Murumuna wawe wamuzanye hano umwizeye, urumva? Ntabwo nigeze nkubwira ngo umuzane murihera amashuri, nanjye cyari kigize igihe nanjye ngo nyine anyiture, kandi koko niko byagenze. Ubwo rero ngiye Kimomo, aho mpagaze ni aha, do wababona. Ni aho mpagaze rwose. Yigora. Hanyuma wowe umukozi, nuriya mukozi, wowe mu gitondo ubyuka uhambira, urabyumva? Ubyuka uhambira ujya iwawe. Umva, burya si undi abagore twahawe agaciro. Wansohora mu nzu aha ngaha njyewe nkaho ndi umuboyi wawe? Nta soni? Ntinganize ahubwo njye mu buyobozi, urebe ngo akawe karashoboka. Ariko abagore mwigize gute? Mwumvise ngo babahaye uburenganzira ku buryo umugabo atakwirukanira umugore. Kuva na kera umugabo yirukaniraga umugore bigahita birangira. Njyewe Kimomo ndakwirukanye, ubyuke ugenda, shaka aho ujya kurara. Kandi chérie, twigendere gato, wari udukuye no muri muto, twigendere dukomereze aho twari tugereje. Umusaza yaragikemuye, ndajya mu buyobozi. Uhajya birakureba, ibyo se ni ibiki? Njyewe Kimomo ni uku rwanzu, twigendere rata chérie. Nyirukana. Si murumuna wawe se wamwizanye? Ibyo birakureba. Ariko ye mana we, ariko mbega urushako! Umva, ngiye kwiyambaza ubuyobozi. Abagore baduhaye uburenganzira. Uru rugo narusezeranyemo, twavanze umutungo, ntabwo yapfa kunyirukana uko abonye. Yababa we, ariko koko ndabonye kwera murumuna wanjye twonse ibere rimwe, koko agatinyuka akankorera ibi bintu. Yaba, yaba. Cyakora ndumiwe, ijuru ringuyeho, singiye kubeshya. Mana, aragenze, ndabona Mana.